itafari rimeze kuri ya rwose nyagasani ko imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rega kera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe Reka mbaye ikaze mwese mukuri iki kiganiro isonga mu kwesa imihigo mutegurirwa n'imbanza bigwiza karere ka Gisagara kimwe n'ahandi mu bice by'icyaro mu Rwanda mu karere ka Gisagara naho abagore baho bari barasigaye inyuma gusa amahirwe y'imiyoborere myiza nawe yabagezeho maze bayakirana na yombi biteza imbere ubari gusoroma ku matunda y'agaciro basubijwe uyu munsi reka turebere hamwe uko abagore bo mu karere ka Gisagara bamaze kwiteza imbere bafatanyije n'abafatanya gukorwa abanyuranye bakorera mu karere ka Gisagara iki ni ikiganiro isonga mu kwesa imihigo ngenditewo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese mu myaka yo hambere abagore mu karere ka Gisagara bari barasigaje inyuma cyane kimwe n'ahandi hose mu bice by'icyaro imirimo myinshi kandi ivunanye ndetse itanahemberwa ihohoterwa rikomeye ryabakorerwaga ubukene bukabije kwisuzugura n'ibindi nibyo byarangaga abagore bo mu cyaro cyo mu karere ka Gisagara imyumvire y'abagenerwa bikorwa aribo bagore bo mu cyaro yari iri hasi umugore akwitinya akumva nta gikorwa yakora ngo gishoboke noneho iyo myumvire n'abandi bakamutinya bakumva ko iyo hari imirimo igomba guharirwa umugore umugore akaba ari wiyikora wenyine wasangaga nyina bari abagore bari hasi cyane bakitinya kubwo imiyoborere myiza abagore mu cyaro nabo basubijwe agaciro maze abigisagara nabo baba bambere mu kuyabyaza umusaruro mu kubigeraho akarere ka Gisagara kahisemo kwinjirana muri uru rugamba n'abafatanyabikorwa bako barimo Action Aid ndetse na duhozanye mu kugera ku ntego abagore babanje kuvanirwaho imbogamizi zabuzaga kugera ku iterambere rirambye kwisonga harimo no guhindura imyumvire ibyo twibandaho iyo urebye hari imirimo umugore wo mu cyaro agira idahabwa agaciro n'umushinga wacu niko witwa no gufasha umugore wo mu cyaro kumworohereza igihe kinini amara ku mirimo idahabwa agaciro tukagerageza rero kumufasha kugira ngo iyo mirimo ayigabanye noneho ajye mu bikorwa by'iterambere bishobora kumuteza imbere bigateza imbere umuryango bigateza imbere akarere ariko cyane cyane bihiriye kuri we ubwe ibyo rero cyane cyane tubikora tubafasha kugira amazi hafi tubafasha kubonaho bafasha abana nkuko tubona ko iyo mirimo myinshi tuvuga ibamo gushaka amazi ibamo kurera abana ibamo kwahirira amatungo ibamo kutagira inkwi zo gucana ibamo utuntu twinshi umugore akirirwa twirukankaho ugasanga ntashobora kujya mu mirimo ya mubyarira amafaranga yatuma agera kwiterambere indi mbogamizi yari ikomere abagore mu karere ka Gisagara ikabuza kwiteza imbere harimo no kubura aho barerera abana hizewe kandi hagendanye n'igihe ibi byatumaga umunsi ku wundi usanga umugore hari imirimo adashobora gukora kubera kurera umwana ku bufatanye na Action Aid ndetse n'umuryango duhozanye ababyeyi mu karere ka Gisagara bubakiwe ishuri rigezweho rirera abana bato maze ababyeyi bakabona uko bajya mu mirimo yabo ya buri munsi ibafasha kwiteza imbere ikintu kigo cyaje gukemura ibibazo twari dufite ku bijyanye n'iterambere ry'ababyeyi cyane cyane ababyeyi b'abagore aho batari bafite ukuntu bakora imirimo ibateza imbere kubera ikibazo cy'abana batoya batashobora gusiga mu ngo bonyine
ariko iki kigo rero cyaje ari igisubizo uyu munsi wa none ababyeyi bamazugera mu iterambere ryiza aho bazana abana bose bakabasigana ku kigo bakajya gukora imirimo yabo badafite ubwoba cyangwa se bagakora n'imirimo yabo bakayinoza neza kubera ko abana babo bari ahantu hari umutekano. Iki cyumba cy'abana mubona hano hari icyumba cy'abana cy'abakobwa n'icyumba cy'abana cy'abahungu. Iyo abana basinziriye turi muri klase mu masomo turabazana tukabaryamisha bagasinzira bakanguka bagakomeza amasomo yabo. Ubwo rero urabyuka mu gitondo umuntu akoza umwana akamujyana akamugeza kuri CD ubundi akagarukana akajya mu mirimo yiwe. Mbega kwa kugabanya imirimo wa mwana nawe urumva ko yabaga yavuna umuntu ariko ubu ngubu uragenda ukajyenda ugahinga ari uguhinga ari indi mirimo uri bikore ukabikora neza uvuga ati umwana wanjye hano namusize kandi nta kibazo ari bugire saa sita nizigera umwana wanjye ndajya kumuzana. Abenshi mu batuye akarere ka Gisagara batunzwe n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi. Abagore bo mu karere ka Gisagara uyu munsi amaze kugera ku rwego rwo gukora ubuhinzi butari ubutunga wabukora gusa ahubwo busagurira amasoko maze bikababera isoko iboneye yo gukirigita ifaranga kuri bo. Ubu buhinzi kandi ntibusigana n'ubworozi, ubworozi bwa kijyambere bufasha abatuye akarere ka Gisagara gukomeza gutera imbere bubabyarira umusaruro. Yanjye nk'imirimo yanjye ni amapazise mubiteho nk'abo nk'inda mfite z'imureshesheshatu nkakuraho ibyondya sinabura n'ibihumbi ijana na mirongo nabwo mbese ni uyu mwaka mbese aho abaterankunga baje kudukoresha inama batwigisha uko duhinga. Iterambere rirahari iyo ukoze ubuze icyo ugomba gukora noneho y'amafaranga ugomba kuyegeranya ukabuze icyo uyateguriyeho amwenda w'umwana n'isabune kandi ku buryo ugomba nimba turagura nk'ibigori nimba uzi uko wishyuye ugateganya ibigori byawe neza ukabihinga neza umunsi wo gutera tugatera rimwe urabona byinshi bigiye bikurikiranye. Nta terambere ry'umuntu umwe abishyize hamwe bagera kuri byose. Uyu mugani abagore mu karere ka Gisagara bawumenye mbere maze bafata iya mbere mu kwibumbira mu matsinda ndetse banashinga amakoperative ngo bahuze imbaraga biteze imbere. Aya matsinda usibye kubitsa no kugurizanya uyu munsi banafatanya mu buhinzi bw'umwuga kandi bahamya ubudasa bimaze kubagezaho. Abagore bo mu cyaro amatsinda hari ibintu byinshi atumariye cyane cya mbere yadukuye mu bwigunge. Ikindi cya kabiri amatsinda ku bagore bo mu cyaro yatumye dukora no ku gafaranga. Umuntu akaguza amafaranga afite ikintu agamije cyamuteza imbere cyangwa kikagirira n'akamaro n'igihugu muri rusange. Rero mbere naragujije banguriza amafaranga ibihumbi magana abiri. Bangurije ibihumbi magana abiri narihuse cyane njya kuri Uwasa ndabanza mbasaba umuriro ndaza bankururira umuriro ubu rwose cyarakemutse nkora ku rukuta nkabona umwezi uraje. Icyo ni icya mbere itsinda ryangejejeho. Ntabwo byatinze ubwo hari muri 2004 muri 2007 nitera hejuru nti ibi ntabwo bihagije ndongeye mbagujije andi mafaranga ibihumbi noneho 250 yose pe kuko nari nabashije kwishyura neza maze kuyazana nta kindi nahise nanone subira kuri Uwasa ndashaka amazi mu rugo ndashaje sinkibashije ijerekani. Ubu amazi ngira gutya kunywa nkategera hano mu nzi wanjye ndetse amazi arimo rwose ikibazo cyarakemutse. Iyo twicaye mu mugoroba w'ababyeyi tureba mu buzima bw'abanyarwanda aho dutuye baba bagabo baba bagore tukareba wenda ikibazo cyaba kitwugarije muri kigero umugore w'umucyaro ntawe umugore ugisa nabi umugore wese azi gukaraba agacya azi kwambara urukweto twarwambara turi mu murima ariko kereka ari bote wenda ariko iyo tuvuye turakaraba twambara kenda keza tukajya mu bandi. Uyu munsi umugore wo mu karere ka Gisagara ubu ngo ageze heza ku ntambwe ishimwa na bose kandi igaragarira buri wese. Ibi byose ngo babikesha imiyoborere myiza kandi ngo imihigo irakomeje kuri bo.
reka mbashimire mwe mwabanye natwe mu kiganiro isonga mu kwisa imihigo mutegurirwa n'imbanza bigwiza karere ka Gisagara. Ukeneye ibisobanuro birambuye wasura urubuga rw'akarere ka Gisagara www.gisagara.gov.rw. Gina Teo Blaise Kigabo, ibihe byiza kuri mwese. Akore bagisagara na uteze kuduhiga.